dore uko wafata Facebook yawe yari isanzwe imwe wari ufite abafrendi bawe wenda tubarimo utemerewe kurenza abafrendi 5,000 ukaba wayigira page. Twagiye urebe video na paka irangiye tugiye gutangira, ngira ngo urabibona twagiye muri application zacu turakoresha twebwe ino Facebook isanzwe cyangwa se dukoresha Facebook Lite. n'ibintu byoroshye ubundi twarangiza turaza gukanda mwibutsa ngo ubanza following making sure ko wakoze follow, maze nitumara gukandaho turagera urugero wenda njya kugwana inkuru rwa buri kantu, dore afite aba followers 50 na bingahe. turaza hano ku tudomo turebe, dore iyi ngiyi ari Facebook isanzwe arangije ayigira page, kandi iyi Facebook iranamuhemba. ibyo ni ibintu wakwiye kubuza. rero Facebook yawe ntabwo nizera yuko wabonye video ngo ube wagira wenda ngo ube wacikwa nyine utabikoze nawe. dore n'abandi izindi ngero tugiye dufite ni nyinshi cyane tugiye kugendana ngo nangira ngo mwamubonye nawe niko byari bimeze n'abandi namwe muzagenda mubibona ubundi. ngira ngo tugiye gutangira izi n'ingero nabanje kubereka. dore abantu bagize abafollower bigandura n'akama video yabo amafoto yabo bigenda birebwa nyine uko cyane uko bwije. Iwe turakoresha Facebook isanzwe ariko na Lite birakunda, ni ibintu biri toto. dore na Regis nguyu nawe yahoze ari Facebook isanzwe. noneho icyo tugiye gukora ubu ngubu, izi ni ingero mugenda mubona ni nyinshi, ariko we nkubwira ngo urebe video na paka irangiye nicyo cyagufasha rwose ukamenya uko wabyikorera. ni ibintu biri toto problem. twagiye noneho ngubu tugiye gutangira nk'abatindi, tugiye gutangira muri ready. twagiye tugiye gutangira noneho, aho nkwibutsa gukora subscribe, follow, share, like, comment, munakanda subscribe bari wibone kuri YouTube uko hose irahari. noneho gahunda nta yindi, igiye gutangira. niba muri ready nimvuge gutangire. twagiye, let's go to start. Twagiye tugiye gukoresha Facebook. noneho twagezemo urayibona nk'ingi rwose. turaza dukanda hano ku gafoto kano kari mu mpande kugira ngo urahabona. turaza dukanda hano kuri profile. twahageze turaza hano kugira ngo urabibona. zamure dore abafollower bite aba ngaba nguyu. twarangiza tangire kandi kuri tuno tudomo dutatu turi mu nguni. tuze dukanda hano kuri akaboro ka gatatu. turaza tugera ahantu hameze gutya, ngira ngo wabibonye. ni ibintu byoroshye. nuhagera urakanda, ukomeze utegerezemo gake, ukomeze scrolling, ukomeze. aya ni amabwiriza n'amategeko nyine uba ugomba kugenderaho. ngira ngo nawe urayibona uzabisoma. nuko manyaho niwe utenda mbaye video mubibona nyine mubyumva. hano nagushishikariza gukoresha public, kuko uramutse ukoresheje friendly bizajya birebwa n'inshuti zawe, ariko nukoresha public bizajya birebwa na buri muntu wese ukoresha Facebook. nukoresha customer ubwo ni wowe gusa, ariko koresha public niyo nziza. ushaka hano bose bazajya babibona, ukagira n'abafollowers benshi. Facebook nayo ni mu mbuga zihemba cyane. ubwo tuze dukomeze ongere dukore confirm. turangiza gukora confirm dukomeze. turagera ahantu hameze gutya, dutegerezemo gake dukomeze. ibi byose nibyo bakwereka nyine nawe uzagenda ubisoma bya subscription, uko wabona monetize nyine biriya byose ni ibintu biri aho byoroshye. nawe nyine niba ufite abantu bazagukurikirana ni ibintu bizahita bibaha akanya. turadukande next n'ubundi. ahangaha ni uko gahunda zimeze, ngira ngo urayibona. tukande next tuyikande
lisite twayikanze, twageze ahantu hameze gutya, dukande sikipu, dukande aha ngaha, tegereze, urabibona nyine nawe ngo urabura 55% nyine ubwoko nipfuzura bazahita baguha monetize ya Facebook. Ibintu nk'ibyo ngibyo ni ibintu byinshi bagenda basaba, ibihembo ya mbere, ibingibi creator 5 gutyo, n'ibintu byinshi bagenda bakwereka, nawe uzagenda ubisoma ubirebe, ariko kwibutsa gukora subscribe mugenzi wanjye, nkibutsa gukora subscribe kongera kwigarukira inyuma, ngiye uko byagenze, hamwe hari aba friend aba follow, ngira ngo urayibona noneho turimo guca impaka nta birenze, wayibonye kabaye byo muri dashboard y'umwuga, wayibonye dashboard wayibonye uko gahunda zimeze. Nibutsa gukora subscribe, share, like, comment, niba byakunze garuka ushime uvuga ati byakunze.